Umugore wawe bamurongoreye iwawe wabigenza ute? Ngo kinsubiriramo numve. Umugore wawe bamurongoreye iwawe wabigenza ute? Ndamutse mumfashe narimeneramo, nahita ryimeneramo njyewe. Ukandongorera umugore wanjye nta soni? Aci aci ne nakubuze tu. Bimeze bite, nigga? Bimeze fresh. Ko ndeba se uhageze, ko ndeba uhageze impumuro igahita itangira, ko mageze, ko uhageze impumuro igahita itangira guhinduka? Wahora ni mu gitondo nabyutse mihiranya. Wabyutse ibintu uhiranya? byose. Wabyutse uhiranya? Nabyutse mihiranya mu gitondo. Niyo mpamvu uri kubabwa nk'umuntu unuka gahuyu. Mu kibuno nanjye ubu nyine. Byankumiranye man, dore dore dore. Rekera, uri kunuka gahuyu. Ntuheruka kwikotorora, ntuheruka gukora ka massage ajya ni massage cyangwa ni message? Nese reka nkubaze n'icyayi. Massage imari kotororage, ntabwo uheruka Mu gukora. kibuno Ntabwo uheruka byankumiranye. Umva se, ntabwo uheruka gukora kotororage mu kabuno? Hmm? Ntabwo uheruka gukora kotororage mu Kotorage? kabuno. Ahubwo muntu unyumva, nyihereka subscribe, nyihereka subscribe, dukomeze. Twagiye kandi ungezeho Reka ikibazo nkubaze kikuzanye. Ikibazo cyakinze nk'umusore agutereye umukobwa inda, ukamufata, wamukorera iki? Nahita muca umurizo. Jesus, wamuca umurizo? Uriya murizo nyine yanzaniye mu iwanjye akanerera umukobwa inda nawe. Agasigarana iki so? Asigara n'iki? Ntazongere gutera abana b'abandi amada. Nongeye gutera abana b'abandi amada. Ariko uri muri kuruza nk'umuntu ushaka kunywa, muri kuruza nk'umuntu winereye. Ahubwo ni ahantu njya. Muranyegera ukanera umwugaze, urimo uranyegera Ni ukanera ahantu njya umwugaze. Hari agatuwarete. Toilette? Byangumiranye. Ugenda na enveloppe. Toilette zacu man ni mu nda. Ubu ni ukugendana na enveloppe tu. Tuwarete Ntabwo ni twebwe mu nda. Toilette bikihenda. Toilette, enveloppe, ishashi urayitwara, ni ukuvuga ngo ayo unayajyana iwawe kugira ngo utangize umutungo wa leta. Ko numva iby'i Kigali bikomeye, ab'i Kigali nuko mubikora? Ni gutya, ni gutya. Erega ubuzima bw'i Kigali burahenze, tuba Niyo twinywera mpamvu za mwanze gucukura ngufu. tuwarete. Toilette.